kugira ngo ubwo yatsinze ayandi mahanga ni nako azatsinda abayuda. Ngo abwira Hezekiya umwami w'Ubuyuda, aramubwira ngo njyewe umwami mukuru w'abami ndategetse ngo fata ifeza ufite iwawe yewe nizo mu rusengero rw'Imana yawe, byose umurengezi Yesu senge kandi iduhaye n'impano y'ubuzima, tukaba turiho kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Mana yacu ishobora byose, nyiri torero tugushimiye uburyo wagiye wiyerekana mu bihe bya kera ndetse no muri ibi bihe, kandi ijambo ryawe rigaragaza ko uzakomeza no kwiyerekana mu bihe bizaza bikurikiye ibi turimo, kubera ko uri Imana idahinduka, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana itagineshwa. Uyu mwanya wacu wo kumva ijambo ryawe tuguhaye karibu, turakuraritse kugira ngo uganze imitima yacu kandi ubwami bwawe buze, kugira ngo abantu bawe duhabwe gukora ubushake bwawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Bene data abakozi b'Imana, mbere ya byose ndabanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha bituruka ku Mana nibibe muri mwe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nitwa Eri Kwizera, ndi umugabo ufite umugore umwe n'umwana umwe, aba ndi umukristo uri mu rugendo rujya mu ijuru, umezanije urugendo n'abandi bera bose bo mu isi, abizeye Kristo ko yavutse agapfa akazuka, kandi tukizera tukiringira ko twamuhawe abisi kugira ngo dukirizwe mu izina rye. Imana nishimwe cyane. Nyuma y'ibyo ndi umukristo mu itorero rya Pentecote ADPR mu Rwanda, nkorera umurimo w'Imana muri paruwase ya Gihundwe. Imana nishimwe. Imana niyo yaduhamagaye kugira ngo dukore uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza, nkuko tubibona mu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo igice cya 28 ku murongo wa 19 kagera ku murongo wa 20, aho Kristo yavuze ngo mbatumye mu mahanga yose kugira ngo muhindure abantu bo muri yo abigishwa, abemera mu babatize mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Kandi atubwira ko ari kumwe natwe aho tugiye kubwiriza hose, yewe kugeza no ku mpera y'isi. Umwami wacu nahabwa icyubahiro. Ndifuza rero ko dukomeza dusangira ijambo ry'Imana muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye, mu ntego Imana yasize ku mutima. Ariko mbere y'uko mbabwira intego tugiye kuganiraho, muranyemerera tubanze dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana ryanditswe mu byanditswe byera muri Bibiliya, birumvikana mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 20. Munyemerere dusome uyu murongo wa 11. Niturangiza turaza gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yobu igice cya 7 ku murongo waho wa mbere. Ayo niyo magambo tuza kuganiraho mu izina rya Yesu. Dusome Abami ba mbere igice cya 20 ku murongo wa 11. Haranditse ngo umwami w'Abisirayeli aramusubiza ati, mubwire muti ucyambara umwambaro w'intambara ngo atabara, ye kwirata nk'uwikuramo.
atabarutse. Amen. Munyemerere twongereho n'iri jambo rigaragara mu gitabo cya Yobu igice cya 7 umurongo waho wa mbere. Haranditse ngo mbese umuntu akiri mu isi ntabafashe igihe mu ntambara, n'iminsi ye si nk'iy'ukorera ibihembo. Amen. Ndifuza ko tuganira ku ntego iri muri iri jambo ry'Imana tumaze gusoma, igira iti ku rugamba saho kuregeza kandi sinaho kwiratira ku rugamba, ahubwo ku rugamba naho guhanganira, naho kubera amaso umuntu akarwana kandi akarwana intambara nziza. Imana nishimwe cyane. Aya magambo tumaze gusoma mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 20 ku murongo waho wa 11 hadusobanurira, hatugaragariza, hatwereka igihe umwami w'Isiriya Benihadadi yari ateye umwami wa Isirayeli Ahabu bakarwana, ariko Ahabu amucira bugufi, amwemerera ibyo yari ari kumusaba byose ku nshuro ya mbere, kuko umwami w'Isiriya Benihadadi yaramubwiye ngo ndashaka ko ibintu byawe by'ifeza n'iby'izahabu bihinduka ibyanjye, kandi abakobwa ndetse abana bawe, ubwo ni abakobwa n'abahungu ndetse n'abagore barushijeho abandi kuba beza, nabo bakwiye kuba abanjye. Ibyo umwami w'Abisirayeli Ahabu arabyemera, yemera ko mu by'ukuri ari ibintu bimushye. Ariko bitaranaba muri ako kanya gatoya ngo umwami ntiyanyurwa n'ubundi w'Isiriya. Benihadadi yongera gutuma intumwa ze, ati noneho nimugende mumubwire ko ibyo atunze turi buze kujya mu mazu noneho y'abagaragu be, ivyegera bye ndetse n'abaturage bo mu gihugu cye bose, kugira ngo tujye gukurayo ibintu byose bize bihinduke ibyacu muri iki gihugu. Ngo umwami Ahabu abyumvise abitekereza, haravuga ati ariko iki ntabwo ari icyemezo nanone nkwiye gufata nyine nk'umwami. Ubwa mbere ibya mbere nabyemeye, ariko noneho reka nsabe abatware nabo mu gihugu cyanjye baze kugira ngo dufatanye gufata umwanzuro. Ngo abatware bahageze bamugira inama nziza, baramubwira ati ibyo umwami ari gusaba ntubyemere, ubihakane rwose. Ngo umwami yemera inama agiriwe n'ibyegera bye abatware. Ngo noneho ngo aza gutuma, aramubaza ngo ntabwo uri kwemera ko ibyo nagusabye ubikora? Ngo nibwo yamusubije iri jambo twasomye ku gice cya 20 mu Bami ba mbere ku murongo wa 11. Aramubwira ngo mugende mumubwire ngo umuntu ucyambara umwambaro agiye ku rugamba gutabara ye kwitwara nk'umuntu wambuye umwambaro cyangwa se uwikuyemo atabarutse. Imana nituganze cyane. Mu by'ukuri ku rugamba ntabwo kuhagera bihita biduha garanti cyangwa bitwemeze ko twatsinze, ahubwo ku rugamba kugira ngo dutabarukane intsinzi bidusaba gukoresha imbaraga zacu zose ndetse n'amayeri yose kugira ngo tubone intsinzi. Kandi umuntu ukiri ku rugamba burya hari ibintu aba adakwiriye gukora, ntabwo aba akwiriye kwirata nk'umuntu watsinze, kubera ko aba akiri ku rugamba. Haba hakiri amahirwe y'uko yatsinda koko, ariko nanone haba hakiri n'ingorane y'uko ashobora kugira gute, ashobora gutsindwa. Imana yo mu ijuru nituganze cyane. Ku rugamba turimo turwana narwo hano mu isi, nk'uko Bibiliya yabitugaragarije mu gice cya 7 muri Yobu murongo wa mbere, biragaragara ko iyo umuntu akiri hano mu isi abafashe igihe mu ntambara. Twebwe abera abizeye Kristo nk'umwami n'umukiza turi ku rugamba igihe cyose tukiri hano ku isi. Nshatse kuvuga ngo umuntu wese urwego yaba agezeho akaba akiri mu isi burya aba agifite intambara ari kurwana, kandi biba bimukwiriye guhora ari maso, biba bimukwiriye guhora arwana, biba bimukwiriye kudacika intege, biba bimukwiriye kahora yigengesera kugira ngo azabone icyo yivuga atabarutse avuye ku rugamba. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro.
nuko rero bene data, ubwo tumenye ko iyo umuntu akiri hano mu isi aba agifashe ibihe mu ntambara, ndagira ngo tunote ibi ngibi ko uko byagenda kose kuba amaze kubatizwa, nkaba nizeye Kristo nk'umwami n'umukiza, nkabihamirisha kubatizwa nk'uko ijambo ry'Imana ribigaragaza mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo igice cya 28 ku murongo wa 19, ko iyo tumaze kwigisha umuntu agahinduka abihamirisha kubatizwa mu mazi menshi, tukamubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ntabwo rero kuba tubatijwe bitubwira ngo tumaze kugera hehe mu ijuru. Hari n'abantu babikora bakavuga ngo tumaze kwizera, nk'uko inyigisho zijya zaduka zikavuga ngo twamaze kwizera, ibintu byose byageze gute, byararangiye. Bakibagirwa ko kwizera nk'uko Petero yabivuze dukwiye kongeraho kugira ingeso nziza. Imana nishimwe cyane. Rero uko kwizera kwacu dukwiye kugenda tukongeraho ingeso nziza. Ingeso nziza tukazongeraho kwihangana, tukazongeraho kwirinda, nabyo tukabyongeraho gukunda bene data, nabyo tukabyongeraho urukundo nk'uko Petero yabiduhuguye mu gitabo cye cya 2. Imana nishimwe cyane. Bene data rero, kuba ubatijwe, kuba wizeye, ntabwo bihise biguhereza kurangiza urugamba, ahubwo ugeze kuri tere, ugeze ahantu ho kurwanirwa, utangiye kurwana, umaze guhishurirwa no kumenya umubisha wawe. Nuko rero ibyo ngibyo bidutere kuba maso, bidutere kudasinzira, kubera ko ntabwo ku rugamba hano mu isi ari aho gusinzirira. Igihe cyose uzabona ukiri mu isi wasinzira ugakambuka ugasanga uri hano mu isi, ujye umenya ngo ndacyari ku rugamba. Imana yacu nishimwe cyane. Ujye umenya ngo ndacyari ku rugamba. Iryo ni ibanga rikomeye cyane, ni ibanga rikomeye kurihishurirwa, kumenya ko igihe cyose ukiri hano mu isi uba ukiri ku rugamba. Imana nishimwe cyane. Paulo yandikira Tito hari aho yavuze ibijyanye no kurwana intambara nziza. Mu gice cya 2 hari igihe abantu, nanone ndashaka kugaruka kuri uyu murongo uvuga ngo abantu muri iki gihe barimo bazana imyizerere itariyo, bakavuga ngo ubwo twamaze kwizera dukwiye gukora ibintu byose. Ubuntu bwa Kristo buduhereza agakiza bwarabonetse. Mu gice cya 2 ku murongo wa 10 aravuga ngo ubuntu bwarabonetse, ariko ubwo buntu ntabwo buduhesha uburenganzira bwo gukora ibyaha, ahubwo butwigisha kureka kutubaha Imana. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Kureka kutubaha Imana rero ni ugukora ibyo umwami wacu ashaka, ari we Kristo. Ndagira ngo tugaruke kuri iyi ntego, n'ubundi ntabwo twayivuyeho, niyo turimo, ariko turebe cyane ibyo dukwiye mbese kwitondera mu gihe tugiye ku rugamba. Ni ibiki umuntu akwiye kuzirikana igihe agiye ku rugamba? Ni ibiki umuntu ashobora kwirinda igihe umuntu agiye ku rugamba? Turareba ikintu cya mbere. Ubundi ukwiye kumenya, iyo uri ku rugamba ukwiye kumenya ikibuga urwaniramo giteye gute. Kuko umuntu uri kurwanira mu kibuga giterekeye neza ntabwo akwiye kurwana nk'umuntu uri kurwanira mu kibuga kiri mu bunyerezi. Uri kurwanira mu kibuga giterekereye neza ashobora kwihuta akavuduka, ariko uri kurwanira mu kibuga harimo ubunyerezi bimusaba kwigengesera. Imana idufashe cyane kugira ngo dusobanukirwe iby'iri jambo. Iyo turi kurwanira ahantu haterekereye dushobora kugenda twihuta, ariko iyo turi kurwanira ahantu hanyereye tugenda twigengesereye. Iyi si turwaniramo irimo ibintu bitatwemerera ko turwana uburyo bwose twiboneye, ahubwo tugiye kurwana uburyo turwana nka Kristo, tukarwana intambara nziza yo kwizera. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Ikindi cya 2, iyo umuntu ageze ku rugamba akwiye kuzirikana, akwiye kwitaho, no kwirinda gucika intege. Umuntu yaba utangiye kurwana, yaba ikigeragezo kije, haba haje amakuba agahita acika intege, burya nabyo bishobora kukuzanira kugira gutsindwa. Iyo umuntu atangiye kurwana aba akwiye kumaramaza, agahagarara yemye, agashikama, kuko Yakobo yarabivuze mu gice cya mbere cye ku murongo waho wa 4 ukomeje ukagenda no kuri 12, yagiye avuga ibyiza byo kwihangana.
ntabwo dukwiye gucika intege, ntabwo dukwiye kurambirwa, ahubwo dukwiye gukomeza tukarwana intambara nziza yo kwizera izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Ukwiye kwirinda rero nk'icya kabiri gucika intege igihe ugeze ku rugamba. Igihe utangiye kurwana n'umubisha wawe, ntabwo ukwiye guhita umuhereza ibitugu ngo akurase uko ashatse, agutere uko atekereje, ahubwo ukwiye kwihagararaho ukirinda gucika intege, kubera ko no muri uko kugeragezwa haba harimo kwiga uburyo n'amayeri yo gutsinda intambara. Ngo kubera ko ngo iyo umuntu yihanganiye umugerageza ngo bimuzanira ikamba, bikanamuzanira icyubahiro, bikamuzanira ishema. Dukwiye rero kwirinda guhita ducika intege igihe tugeze ku rugamba. Ikindi kintu cya gatatu dukwiye kwirinda cyangwa se dukwiye kuzirikana, dukwiye kwitaho, no kwirinda kugira imitima ibiri. Kubera ko ijambo ry'Imana ritugaragariza ko iyo umuntu agize imitima ibiri ashobora kunamuka mu buryo bworoshye rwose. Ese imitima ibiri ni mu buhe buryo? Umuntu ari ku rugamba ariko ari n'ahandi hantu ho kwidegembya. Umuntu ari mu ntambara ariko asubiye muri hoteli, asubiye ahantu ho kunezerwa. Iyo umuntu ari ku rugamba bimusaba ngo abe maso, yirinde kugira imitima ibiri, ahubwo ahore ahanze amaso umubisha we, amenye uko amuteye, nawe amenye uko ari buze kumutsinda. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Bene data, bakozi b'Imana, bashiki banjye muri Kristo Yesu, ndabinginga ngo twe gucogora, twe gucika intege, kandi twe kugira imitima ibiri. Igihe turi ku rugamba dukwiye kuba dutumbira neza umubisha wacu, tukamenya ahari, tugakurikirana aho aryamye, tugakurikira aho aruhukiye, tugakurikira aho yicaye, kugira ngo tubashe kunesha. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Icya kane, ugomba kumenya neza umugaba wawe. Ese ninde uyoboye uru rugamba? Kubera ko urugamba narwo rugize abagaba benshi, abaruriho baratsindwa. Dukwiye kumenya ninde mugaba wacu, tukamenya ingendo ye, tukamenya imvugo ye, kumenya ijwi no kumenya imikorere, kumenya neza umugaba wawe burya biguhesha amanota yo kuba watsinda cyangwa ugatsindwa. Imana nidufashe cyane. Iyo tumenye neza ijwi ry'umwungeri, ntabwo tugyitiranya n'andi majwi yandi, kuko yavuze turamwumva tukamwumvira. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Icya gatanu, hari kuba ukwiye kureka gutekereza ko ari wowe wenyine urimo uraraswa. Kubera ko iyo umuntu ari kumwe n'abandi ku rugamba, akaba ari kurwanana n'abandi ku rugamba, akitekereza ko ari we wanyagiwe, akitekereza ko ari we wenyine wahuye n'akaga ku rugamba, bishobora kumuzanira gucika intege, bigatuma umubisha wabo abagiraho imbaraga bagatsinda. Nuko rero igihe uri mu ntambara uba ukwiye guhagarara neza, kumva ko atari we wenyine uri ku rugamba. Hano mu isi turi abera, twese turi mu ntambara, turi ku rugamba. Ntukagucika intege rero ngo uvuge ngo runaka we ntabwo ari kurwana. Umuntu wese aba afite intambara ari kurwana nayo, kandi aba afite uburyo arimo ararasana. Bigukwiriye kudacika intege no kumenya ko hari abantu muri kumwe mufatanije intambara. Imana yacu nishimwe cyane. Icya gatandatu kandi cy'ingenzi dukwiye kuzirikana ku rugamba, iyo turi kurwana dukwiye kumenya neza umubisha wacu, tukanamenya neza imbaraga z'umubisha wacu. Harimo amayeri akoresha, harimo ingabo afite, harimo n'intwaro akoresha. Ibyo rero tuba dukwiye kubimenya neza, tukabizingatira, kuko bishobora kudufasha cyane, ndetse cyane cyane kuba twatsinda intambara. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Umubisha turwana nawe ni Satani. Iyo dusomye mu Efeso igice cya 6 ku murongo wa 12, hatugaragariza umubisha turwana nawe uwo ari we. Dusanga rero turwana n'imbaraga z'abategetsi bafite imbaraga kandi bategeka iyi si y'umwijima.
kandi tukongera tukarwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Kandi uyu mubisha Bibiliya itusobanurira ko afite uburyarya. Yewe hari n'indirimbo abakera batubanjirije babashije gukoresha ngo tudafite umwami Yesu ntabwo dushobora kumunesha, ahubwo ingabo ze nanone zagira gute zaduhindura. Dukwiye rero kumenya ninde turi kurwana nawe. Umubisha wacu ameze gute, ateye ate, afite izihe mbaraga, afite ingabo ziteye gute, afite intwaro zingana gute, mbese akora gute. Tukanamenya nanone intege nke ze, kuko intege nke iyo tumaze kuzimenya nizo twinjiriramo. Ni ukumenya ko uburyo bwose Satani ari kurwana, uburyo bwose arimo arakora, ariko yamaze gucirwaho iteka. Imana nishimwe cyane. Ibyo bituzanira ibyiringiro ko abiringiye Kristo duhorana intsinzi. Iyo turwanye ku rugamba turi kumwe na Kristo turanesha. Imana nishimwe cyane. Cya karindwi tugomba kuzirikana no kwitaho mu gihe turi ku rugamba, tugomba kumenya neza imbaraga zacu, tukanamenya intege nke zacu. Iyo umuntu amaze kumenya imbaraga ze, yamaze no kumenya uwo barwana nawe, agomba kwibaza ngo izi mbaraga mfite ziraza kubasha rwose guhashya, gutsinda, kunesha umubisha wanjye. Bene data, biradukwiriye ko natwe tumenya ngo muri iki gihe dufite izihe mbaraga, dufite izihe ntege nke. Nanone turi bantu ki? Turi abakiyoborwa na Kristo? Turacyafite ijwi ry'umwungeri? Turacyaryumva? Iyo umaze kumenya imbaraga zawe, wamaze no kumenya iz'umubisha wawe, ugomba kumenya ngo hari imbaraga ntari nifitemo, hari izo nshobora no gutira. Imbaraga rero dushobora gutira nta handi tubona hashobora guturuka ubuneshi, hashobora guturuka intsinzi kiretse imbaraga zo muri Kristo Yesu. Imana nishimwe cyane. Nk'uko iyo dusomye ijambo ry'Imana mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere ku murongo wa 8 habitugaragariza ubwo umwami wacu Yesu Kristo yajyaga gusezera ku bigishwa be, harimo Petero ndetse na ba Yohana, yababwiye ijambo ryiza ry'ihumure. Arababwira ngo ndagiye, kandi basobanukiwe na marayika basobanurira ko agiye, uko agiye ari nako azagaruka. Ariko ababwira ijambo ryiza ry'ihumure ku murongo wa 8 muri icyo gice cya mbere. Arababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga, haleluya, Mwuka Wera nabamanukira agakika muri mwe, nibwo muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugera ku mpera z'isi yose. Imana nishimwe cyane. Bene data, tubona izindi mbaraga iyo turwanya intambara hano mu isi, ariko tukayirwanana na Kristo. Bishatse kuvuga ngo Kristo ari we utubereye umugaba, intambara yose turwanye turatsinda. Imana nishimwe cyane. Dutsinda rero ryari? Iyo Kristo atubereye umugaba. Dutsinda nkuko twabivuze hejuru ko dukwiye kumenya ijwi. Iyo twumvise ijwi rye tukaryitondera, tukaryumvira, ari nako kurikora. Imana yacu nishimwe cyane. Ndagira ngo dukomeze turebe nanone uburyo ku rugamba dushobora nanone kwitwara nabi tukaba twatsindwa. Hari ibintu ubundi bidakorerwa ku rugamba, umuntu iyo abikoze aba yamaze gutsindwa rwose. Ikintu cya mbere ku rugamba umuntu akora bigahita bimuzanira gutsindwa ni ukugira umutima urangara, kugira ibitekerezo bitari hamwe, biri mu bintu byinshi. Urumva umuntu ari kurwana n'umubisha, niwe yakagombye guhanga amaso akamureba kugira ngo amutsinde. Niba mwibese akamenya ngo anyibese, aranyihishe, ariko anyihishe. Yuzanye ibintu byo kurangara rero ashobora kuguca inyuma akaza kugutungura, waruzi baracyari imbere yawe. Ku rugamba bene data, bakozi b'Imana, burya kirazira ko warangara kandi uri ku rugamba. Urugamba turiho turi kurwana na Satani,
turi kurwana n'umubi, turi kurwana nawe hano mu isi, biradukwiriye ko twirinda kurangara. Iyo turangaye rwose, kandi ntibisaba kurangara ngo kibe igihe kinini, ni agahe gato umwanzi wawe ashobora kukabyaza umusaruro. Icya kabiri ni ugusigana ku rugamba n'abo muri kumwe mu ikipe imwe. Abantu muri kumwe mu ikipe imwe, iyo hajemo gusigana, umwe ati ntugende, undi ati ntugende, undi ati singenda, undi ati naba ari wowe ugenda, burya bituzanira akaga, kuko tuba turimo turatiza umurindi cyangwa se imbaraga umubisha wacu. Icya gatatu kizira kandi gikomeye cyane kuba cyakorwa ni ugusinzirira ku rugamba. Reba nawe uri ku rugamba ugasinzira, umubisha arimo ararwana, ingabo ze ziri kukwegera, intwaro ze ntiyazirambitse, ukazana ibintu byo gusinzira ku rugamba. Kandi ndagira ngo mbabwire ko uyu mubisha turwana nawe, Bibiliya dusobanuriye turwana nawe hano mu isi, Satani, kuko twabisomye tubisanga mu Befeso igice cya 6:12, ntabwo ajya asinzira, nta nubwo ajya aruhuka. Ni nayo mpamvu natwe tudakwiriye gusinzira kugira ngo tubashe kumutsinda. Ese gusinzira mvuga ni ukuhe? Ni ugusinzirira ku rugamba. Si ibi bitotsi mvuga byo gusinzira mu buryo bw'uko umuntu ageze ku buriri bwe ku gitanda ngo asinzire, ahubwo ndavuga gusinzira mu buryo bwo mu mwuka, kwirengagiza ijwi ry'umugabo wacu, kwirinda gusoma amabwiriza agaragara mu gitabo ariyo Bibiliya yera, kiranga kiyobora urugamba turi kurwana, kuko iki gitabo nicyo kiduhesha rwose kuba twatabarukana intsinzi. Iyo tugisomye nkuko Kristo yabivuze ngo hahirwa umuntu wumva ijambo ryanjye, kurisoma cyangwa se kuryumva ntabwo bihagije gusa, ahubwo noneho akanaryitondera. Ngo iyo turyitondeye niko kurikora ngo bituzanira gutsinda rwose. Imana nishimwe cyane. Kirazira rero gusinzira, kwirengagiza ijwi, kujya mu bitotsi, kwirengagiza ijambo ry'umwami wacu Yesu, ngo dufate irindi jambo, ngo twirengagize ijambo ari ryo rituyobora. Imana nidufashe cyane. Icya kane dukora ku rugamba umuntu yagikora bikaba byamuzanira gutsindwa, harimo kureka umwuka wanari umugabo, cyangwa se kureka uyu mwuka wanari umugabo bishobora kutuzanira intsinzi, ariko iyo dukomeje muri uyu mwuka wanari umugabo bituzanira gutsindwa. Nkunda umugani w'Abanyarwanda uvuga ngo nari umugabo ntabwo ihabwa indebe. Dufate urugero kuri uyu mwami twasomye wari urimo urwanya Abisirayeli ku ngoma ya Ahabu, Benihadadi. Ikintu yakangishije Ahabu cyambere nuko yari yarigeze kumutsinda, nuko yari yarigeze gutsinda n'andi mahanga, arabyitwaza ngo biguma kumushuka, ngo bimwemeza ko azanatsinda Ahabu ndetse akigarurira Isirayeli yose. Ariko kuba watsinze none ntabwo byaguhesha gutsinda ejo. Iyo ugiye ku rugamba, urwo rugamba ururwana uko urubonye, ukiga amayeri yarwo kugira ngo ube wabutsinda. Iyo witwaje ngo kera naratsinze ukaregeza ukiyicarira, burya watsinda. Bigusaba ngo uhore wikokize, uhore ufite intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe gutsinda urugamba. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Bene data bakozi b'Imana, uyu mwuka wagiye utuma abantu benshi batsindwa. Kuvuga ngo ngewe naratsinze mu bihe bya kera, narwanye intambara nziza, akibagirwa ko akiri ku rugamba, bikamuzanira gusinzira, bikamuzanira ibitotsi, bikamuzanira kumenyera urugamba, bikamuzanira kuregeza, bikamuzanira kutita ku rugamba. Umwami Senakeribu yarwanije amahanga menshi, yarimo za Iva mu gihe yari amaze gukomera cyane, ayoboye Abashuri, ngo yagize amaboko akomeye cyane, kuko ngo amaze gusimbura umwami wamubanjirize witwaga Shalumeneseri, ngo yagize imbaraga nawe cyane
ngo ahindura amahanga. Ngo icyo kintu ngo gituma ngo yibeshya cyane, ngo kimuhereza garanti ariko itari ikwiriye, kuko ngo yaje kumukoraho. Ngo aribwira ngo yatsinze ayandi mahanga ni nako azatsinda abayuda. Ngo abwira Hezekiya umwami w'Ubuyuda, aramubwira ngo njyewe umwami mukuru w'abami ndategetse ngo fata ifeza ufite iwawe yewe nizo mu rusengero rw'Imana yawe ubizanire iwanjye, kubera ko ari umwami ukomeye. Ngo Hezekiya arabyumva agira ubwoba, ngo ariko yunguka igitekerezo gikomeye cyane. Aravuga ngo ko uyu mugabo atarusha imbaraga Imana yacu, Uwiteka yaba yari we nambaza akanwanirira iyi ntambara. Ngo bidatinze Senakeribu yongera gutumaho Rabushake wari icyegera cye, wari uri kumwe na Taritani, nawe barafatanyaga na Sabusarisa wari icyegera cye n'umwami, ariko yari n'umwanditsi we. Aravuga ngo nimugende mumumbwirire ngo ndavuze nonaha nk'umwami nazane ibintu bye byose, nakore ibishoboka byose azi. Atari kubundi ari kwitwaza iki Hezekiya? Aho icyo gihe ntatekereza ko ahari Imana ya Isirayeli izamukiza. Ngiryo jambo kuvuga Uwiteka nabi nibyo byakijije Hezekiya. Ngo Hezekiya gitabona impamvu, aragenda ajya mu rusengero rw'Uwiteka, abwira Uwiteka ngo wabonye amagambo umwami wa Ashuri yakuvuzeho, ko yagusuzuguye kuri Imana idatsinda, Imana idashoboye. Ngo nuko ngo Imana ngo ihereza igisubizo Hezekiya, iramubwira ngo humura, ntabwo rwose uzatsindwa, ahubwo uyu mwami nzanamwicisha inkota, kuko ngo yaje kwitwa n'abahungu be babiri ngo bamusanze mu ngoro. Ngo urwo rugamba rwaje kubaho, Abayuda barwana n'Abashuri, ngo Hezekiya atabarukana intsinzi. Ibi biduhereza iki? Biduhereza iyihe nama? Bitwigisha iki? Biravuga ngo iyo umuntu akiri ku rugamba akaba yicaye ahantu hashobora kuba habera ibyago, biramukwiriye rwose guhora yiteguye ntiyirare ngo nuko ubushize yigeze gutsinda. Tuve rero mu mwuka utubwira ngo muri 80 twarasenze, ahubwo tujye mu mwuka utubwira ngo n'uyu munsi tugomba gusenga. Mu minsi ya kera twaratsinze, n'uyu munsi dukwiye kurwana uburyo dutsinda. Nari umugabo ntabwo ihabwa intebe. Uyu mwuka ucike mu izina rya Yesu. Ikindi, nyuma yo kureba ikintu twakora tukaba twatsindwa, yo kuvuga kuri uyu mwuka wo kuvuga ngo nari umugabo kuko utuzanira gutsindwa, icya gatanu harimo umwuka wo kwibagirwa. Kwibagirwa ibyo wavuganye n'Imana, kwibagirwa ibyo yakubwiye, kwibagirwa isezerano wagiranye nayo, bishobora kukuzanira akaga gakomeye cyane. Twakibagirwa se Abisirayeli bavuye muri Egiputa, bamaze kugera mu butayu, bambutse inyanja itukura, ngo bibagiwe ibitangaza, bibagirwa amaboko y'Uwiteka Imana. Ngo ibyo bibazo ngo kwibagirwa ngo byabazaniye ibibazo bikomeye cyane, ngo bituma ngo abari bahagurutse muri Egiputa bose uko banganaga, uretse Yosuwa na Kalebu, ngo nibo bonyine bageze mu gihugu cy'isezerano. Ngo Uwiteka yari yarasezeranije Aburahamu na Isaka na Yakobo, sekuruza basokuruza b'Abisirayeli. Ngo nibo bonyine bageze mu gihugu cy'isezerano. Ngo kubera iki? Kubera kwibagirwa. Ngo bageze mu butayu batangira gutuka Imana, batangira gutuka Mose. Mwene data, mukozi w'Imana, ndakwinginga, ndaguhendahendera muri Kristo Yesu, ngo kwibagirwa imbaraga z'Imana, kwibagirwa isezerano ry'Imana, kwibagirwa ineza y'Imana, kwibagirwa ubuntu Imana yatugiriye,
biragatsindwa n'Uwiteka. Kirazira ko twakibagirwa, kubera ko mu kwibagirwa ngo biri mu ntwaro dukoresha cyangwa idutera ngo bikaba byatuzanira gutsindwa ku rugamba. Uramenye rero ntukibagirwe imvugo y'Imana, ntukibagirwe icyo ijambo ry'Imana rivuga, ntukibagirwe isezerano ry'Imana. Kirazira, ntukibagirwe. Imana ituganze cyane. Ndagira ngo dusoreze kuri iki kintu cya gatandatu gishobora kutubaho kikatuzanira gutsinda. Twirinde kugenda uko twishakiye, kuko ngibi bizadufasha kuba twatsinda urugamba, kubera ko iyo turwanye mu buryo bunyuranye n'ubw'Umwami wacu atwigisha, aduhugurira, atuyoboye, adutegetse kurwanamo, bituzanira gutsindwa. Iki kintu cya gatandatu tukiteho, kuko kijya kizanira benshi gutsindwa. Iyo unyuranije n'umugaba wawe bikuzanira rwose gutsindwa, kubera ko uyu mugaba wacu we afite imbaraga. Bibiliya igaragaza ko iyo turwanye nk'uko ashaka, tukagenda nk'uko ashaka, tugakora nk'uko ashaka, 100% ngo bituzanira gutsinda rwose. Atandukanye n'abandi bagaba ba hano mu isi, atandukanye n'abandi bagaba bo mu bihugu tuzi, kuko bo bashobora gutsindwa. Niyo mpamvu ushobora kunyuranya nabo ukaba watsinda, cyangwa ugatsindwa mu ntambara yo kurwana nabo. Ariko muri iyi ntambara yo mu mwuka turwana na Satani, kirazira, biragatsindwa kunyuranya n'umugaba wacu. Dukwiye kurwana uburyo duhuza, uburyo dutegetswe, uburyo tuyobowe n'umugaba wacu. Ngo ibyo ngibyo iyo tubikoze, niyo mpamvu nashatse ko kiza kuba icyanyuma dukwiye kwirinda, kuko iyo kibaye kituzanira gutsinda. Dukwiye kwirinda kunyuranya rwose n'umugaba wacu Yesu Kristo. Uburyo tuyoboye akaba ari bwo tugendamo, kubera ko ni umwami uyobora neza, kandi imbaraga ze ziraduhagije rwose. Intwaro ze aduha ziraduhagije rwose. Iyo tuzambaye, tukambara kwizera, tukambara ukuri, tugatwara ijambo ry'Imana rikatubera inkota, ibi biradufasha cyane, biradusindagiza. Izi ntwaro zose z'Imana tukaba tuzifite, kuko Paulo yabivuze, bituzanira gutsinda rwose ku rugamba. Imana idufashe kugira ngo turwane intambara nziza. Tuzirikane ko turi mu isi tujyafashe ibihe mu ntambara. Kuba rero turi mu isi, biradusaba ko tuzirikana rwose aya magambo yanditse muri Bibiliya nkuko tumaze kubyiga, kuko ngo bizadufasha rwose kubona intsinzi. Ndagira ngo muri iyi ntego yacu ivuga ngo ku rugamba saho kuregeza, saho kwiratira, saho kwidegembereza, saho kujenjeka, ahubwo na kurwanira. Dusoreze kuri iki, turebe aho intsinzi ituruka noneho. Iyo turi ku rugamba niyo hashobora guturuka intsinzi. Iyo dusomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cya 15 ku murongo waho wa 5, hatubwira abantu bashobora kuba batsinda rwose. Haravuga ngo uguma muri njye, nanjye nkaguma muri we, uwo ni ushobora kwera imbuto nyinshi. Ko yaravuze ngo nimuguma muri njye, nanjye nkaguma muri mwe, bizakunda, bizashoboka, bizaborohera rwose kuba mwakera imbuto
nyinshi, kandi izo mbuto ni imbuto zo gukiranuka. Gutsinda rero bituruka he? Muri iri jambo bituruka mu kuba twemera rwose, twubaha rwose, dukurikiza rwose inama, ingamba umwami wacu afashe, umugaba wacu afashe, kunyura mu nzira atuyoboyemo, kuguma muri we nawe akaguma muri twe, bihita bituzanira gutsinda. Imana nishimye cyane. Ikintu gikomeye gishobora kutuzanira kurwana neza iyi ntambara tugatsinda nuko twubaha umugaba wacu Kristo Yesu, tukemera rwose tudashidikana ubuyobozi bwe, tukemera gushyira mu bikorwa ingamba afashe. Izi zituzanira rwose 100% kuba twabona intsinzi. Munyemerere dusoze dusoma uyu murongo wa 5 uri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Dusome uyu murongo wa 5. Handitse ngo nije muzabibu namwe muri amashami, uguma muri jye nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Amen. Bivuze iki? Kuba Kristo ari we muzabibu natwe tukaba amashami. Ibi birahita bidufasha gutanga inshamake y'ibyo twaganiriyeho. Biradufasha kumenya rwose ko muri uru rugamba turi kurwana turimo duhatana ngo dutsinde, turamutse dufashe umugaba wacu Yesu tukamushyira ku ruhande, natwe tukarwana kwenyine, ntaho twagera. Biradusaba iki? Biradusaba ko mu ntambara zose turi kurwana, ibyiza tubona mu isi ngo burya ngo nabyo umubi Satani ajya bibyazamo intambara. Nibi duhura nabyo hano mu isi ajya bibyazamo intambara. Cyetse kuvuga ngo ibisubizo bishobora kuza bikaba intambara ku muntu uri mu rugendo rujya mu ijuru, n'amakuba ashobora kuza, inzara, indwara, ibyago, ibyorezo bishobora kuza bikatubera intambara, kubera ko ngo umubisha wacu Satani ngo ajya bibasha ngo kubibyazamo intambara. Umuntu akaba abonye akazi bikamukururira gusuzugura Imana, umuntu akaba azamuwe mu ntera bikamutera gusubira inyuma mu kwegera Imana. Ngo ikintu cyadufasha rero 100% tukarwana intambara nziza tukabona intsinzi nuko tuguma muri Kristo, kubera ko niwe muzabibu natwe turi amashami. Uguma muri we nawe akaguma muri we, uwo niwe ushobora kwera imbuto nyinshi. Aranabisobanura neza ngo kuko nta kintu na gito dushobora gukora tudafite umwami Yesu. Tudafite umwami Yesu muri uru rugamba turi kurwana twatsindwa. Tudafite umwami Yesu muri iyi ntambara, muri iki kibuga cyo mwisi turwaniramo, twatsindwa. Dukeneye rero gushyira Yesu muri kapitali y'ubuzima bwacu, tukamushyira mu ntekerezo zacu, mu bwenge bwacu, mu bugingo bwacu, mu mbaraga zacu, mu nzozi zacu. Hakwiye kuba harimo Kristo kugira ngo tubone gutsinda. Izina rya Yesu birihabwa icyubahiro. Ndagira ngo dusoze dusenga Imana, nkwibutsa ko urugamba turiho
hano mu isi turi kurwanira saho gusinzirira imbere ya Satani, saho gusinzirira, saho kuregereza, ahubwo dukwiye kumaramaza rwose, dukwiye kudacika intege tugatsinda. Ariko ikituzanira gutsinda ni ikihe? Nuko tuba twagumye muri Kristo. Amen. Kristo nawe akaguma muri twe, kuko ngo nta hantu tubasha kugira tutamufite. Reka dusenge Imana. Mana nyiri torero, turagushimiye ko ari wowe uturwanirira, ni wowe nsinzi yacu, uri ibendera yacu. Muririmbyi wa 394 aduhugura ko tudakwiye kwicara kandi Satani akiriho. Dusengeye abantu bemeye mu mitima yabo ko bagezeho baricara kandi Satani atarakurwaho, umubi n'ingabo ze batarakurwaho, tutaranimuka ngo tuve muri iyi si y'ibibazo. Mwami nubeze, nubatunganye, kandi nyuma yo kubeza niwongere winjire mu bugingo bwabo, winjire mu bitekerezo byabo, winjire mu buzima bwabo, ubayobore, ubatsindishirize mu izina rya Yesu. Nanone dusengeye itorero abera turi mu rugendo, kugira ngo utuyobore rwose, uduhe gutsinda, uduhe kurwana intambara nziza, kandi nabo duhendahendeye muri Kristo Yesu abakiri mu mwijima, ngo bayoboke Kristo, bamwiringire, kubera ko niwe ushobora gutsinda isi, niwe ushobora gutsinda Satani, nawe watsinda umubiri. Turakuraritse rero ngo muri twebwe ureme uburyo tugera ku mwuzuro wawe Kristo, mu izina ryawe tubisabye Data wa twese. Amen. Yesu abaho umugisha.